Ni kuri wa gatanu nibwo ikigo cy'imisoro n'amahoro Rwanda Revenue Authority mu kiganiro n'itangazamakuru gitangiza ukwezi kwahariwe abasora. Muri iki kiganiro komiseri mukuru wa Rwanda Revenue Bizimana Ruganintwari Pascal yaboneye kugaragaza ibyo iki kigo kimaze kuba cyakinjiza muri isanduku ya leta muri aya mezi ashize. Numwanya kandi wo kubatangariza ku mugaragaro umusaruro uba waturutse ku misoro n'amahoro byakusanyijwe ndetse agashimirwa abasora bitwaye neza cyangwa se bitabiriye gusora neza kurusha abandi. Kuri rero kuri inshuro ya 2021 twizihiza ukwezi kwihariye ko gushimira abasora. Mu mwaka ushize ingengo y'imari ya 2022-2023 twashoboye kwinjiza mu isanduku ya leta amafaranga agizwe n'imisoro n'andi atari imisoro dukusanya angana na miliyari 2,332 n'ibice 6 ku ntego twari twahawe yanganaga na miliyari 2,250.8 y'amafaranga y'u Rwanda. Ni ukuvuga ko intego yagezweho ku gipimo cy'1/3 n'ibice 6%. Ibi rero kiba bisobanuye ni uko habayeho izamuka ringana na 22.1% iri hafi miliyari mvuze mu bwendo mu mafaranga ni miliyari 2,422.4 tugereranyije n'umwaka wabanjirije ubundi wa 2021-2022. Muri uwo mwaka kandi twashoboye gukusanyiriza uturere two mu gihugu ku misoro n'amahoro bingana na miliyari 86.5% mu gihe intego yari yo gukusanya miliyari 90.3%. Intego yagezweho ku gipimo cya 95.8% ikaba yarabuzeho miliyari 3.8%. Ibi cyane cyane byatewe n'igabanuka ry'umusoro ku mutungo utimukanwa byatewe n'ubwitabire buke mu gutanga iyo misoro. Ingarutse rero ku mbogamizi zagaragaye umwaka w'ingengo y'imari ya 2022-2023 ubwitabire bwo gusora umusoro ku mitungo utimukanwa bwaragabanutse bujya munsi ya 70%, cyane cyane ku nzu z'ubucuruzi zirenga miliyari 30%, aho byagaragaye ku bamwe bamenyekanishije umusoro ariko ntibawishyura. Ngira ngo muzi ko uyu mwaka turimo habaye navuga amavugururwa y'amategeko anyuranye byari bigamije cyane cyane korohereza abaturage. Ngira ngo n'ubundi ni igikorwa twaganiriyeho kenshi namwe haba mu nama zagiye ziba zo gukusanya amakuru. Tunashimira rwose Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuko niwe urebye watubajije ikibazo cyo kumenya impamvu ki abaturage binubira umusoro, bigatuma tujya kureba icyakorwa kugira ngo uko kwinuba kw'abaturage dushakire ibisubizo. Ari nayo mpamvu havuyemo ivugururwa ry'amategeko ya mbere twakoze, ni itegeko rijyanye n'imisoro ku mitungo utimukanwa. Ya kabiri ni itegeko rijyanye n'umusoro nyongeragaciro wa VAT. Irya gatatu ni itegeko rijyanye n'umusoro ku nyungu. Ku bijyanye n'itegeko rijyanye n'imisoro ku mitungo itimukanwa harebwe cyane cyane ibipimo. Muzi ko iriya tegeko ririho ritangira cyane cyane cya mbere byari imisoro ku butaka. Umusoro ku butaka itegeko ryavuga ko uzajya usora hagati ya 0-300. Ubu rero ibipimo byarahindutse, ni kuva ku 0-80. Ibyo itegeko byarasohotse. Icya kabiri cyarimo ni ibijyanye noneho n'imisoro ku mazu yo guturamo, amazu y'ubucuruzi cyangwa se inganda. Tugiye ku bijyanye n'amazu yo guturamo, ngira ngo murabizi ko inzu ya mbere ubundi irasonewe. Inzu ya kabiri iyo ufite inzu zirenze imwe, iyo nzu yagombaga gusora. Itegeko rero rijyaho ryavugaga ko umwaka wa mbere
iyo nzu ya kabiri usora asora ize kuri 0 nibice 25 mwaka wa kabiri biba 0 nibice 50 mwaka wa gatatu biba 0 nibice 25 mwaka wa nyuma wa rwanda kushize yarabigeze kuri 1%. Twasanze rero uko buri mwaka byagendaga bizamuka ibyo bipimo abasora nabo baragabanukaga. Nibyo ngira ngo twavuze byagaragaye ko mu nzego z'ibanze iyo misoro itabonetse cyane. Rero bigaragara ko mu by'ukuri nyine byajyanaga no kureba cyatuma tworohereza abaturage muri iyo reform. Rero ubu byavuye kuri 1 bisubira kuri 0 n'ibice 50 kuko niho byagaragaye ko nibura abantu bari benshi bari baramenyekanisha umusoro barasora. Mu itegeko rero rishyashya ubu ni umusoro wasubiye kuri 0 n'ibice 50 ku nzu ya kabiri. Ni nako rero hari n'ibindi bipimo byagabanutse noneho ku bantu bafite amazu y'ubucuruzi, abafite amazu y'inganda, yewe n'abubatse mu nyubako zimwe zizamuka zijya hejuru. Izo mpinduka zirahari mu mutungo ku musoro ku mitungo utimukanwa. Ku bijyanye n'umusoro nyongeragaciro wa VAT nawo itegeko rya noneho murabizi ko hari ibintu byaje mu bishyashya ni ugusonera umuceri na kawunga VAT kubera yuko byagaragaye ko ari ibintu bikenewe cyane n'abaturage benshi ariko leta kuko ihora izirikana inyungu z'abaturage hemezwa ko mu gihe tugomba korohereza abaturage uyu musoro wavuyeho wa VAT kuri kawunga n'umuceri. Ikindi cyajemo gishyashya ni icyo twise ni VAT rebate, ni ukuvuga ngo muri gahunda yo gutuma abantu bose bitabira gusaba fagitire ya IBM ubu ngubu leta yemeye kwigomwa kuri VAT umuntu azaba yaciwe. Ubu ni umuguzi wa nyuma, niba ngiye kugura aya mazi bakanca VAT kuri ya VAT banciyeho nzajya mpabwa 10% bayanshirije kuri konti yanjye nzaba nahisemwo ishobora kuba ari mobile money ishobora kuba ari konti ya banki. Buri muntu rero agomba kuziyandikisha kugira ngo agaragaze aho yifuza ko amafaranga ye uko aguze cyangwa uko ugiye guhaha aho baguciye VAT baguciye nawe uboneho iyo rebate usubizwe amafaranga angana 10% VAT baguciye. Izo ni impinduka nazo mu by'ukuri zaje ziganisha korohereza abaturage ubwo ni kuri VAT. Ariko noneho n'itegeko rijyanye n'imisoro ku nyungu ryaravuguruwe, ubundi abantu bajyaga basora 30%, iyo wagize inyungu ugomba gusora 30%. Ubu rero byaragabanutse byagiye kuri 28%, nabyo biganisha mu korohereza no gufasha abasora kugira ngo ubucuruzi bwabo mu by'ukuri bugende neza. Akomeza agaragaza ko kuri ubu ngubu iki kigo gikomeje guterwa impungenge na magendo ikomeje kugaragara mu bucuruzi bwa Caguwa ndetse na Ricasto. Wenda nabivuga tumaze kubona ko hari ikibazo gikomeye cya magendo ikorwa by'umwihariko ku bintu bibiri. Hari Likas, hari na Caguwa. Ubu ni ibintu turwana nabyo cyane, ariko ntabwo turabona binabangamiye yaba ari imisoreshereze, ariko turabona bishobora kuba byanabangamira n'ubuzima bw'abanyarwanda kuko mu byo tugenda dufata uyu munsi tunabijyana no kugira ngo barebe ubuziranenge bwabyo. Biragaragara ko ku bwinshi hari ibintu bya likazi bitujuje ubuziranenge byinjira mu byo rwose tutari kumenya uko byinjira abantu binjiza mu buryo bw'amagendo. Kandi niyo tubona ukuntu liquor stores zivuka ari nyinshi natwe biraduhangayikije kuko buriya ziriya nzoga zirahenda cyane. Ni inzoga zihenda ku buryo wibaza umuntu ubona kapitali kujya kurangura ziriya nzoga ubwabyo tutanabona ubucuku ntabwo bagaragara bwose unabivuga. Ubu ngubu turi gukora ubusesenguzi ngo tumenye abantu bose baba wenda barangije business, nubwo kenshi bagiye kwandikisha business ntabavuga ko ujya kuyicuruza, kenshi bose bajya muri commerce general. Kugira ngo uzamenye umuntu wiyemeje gucuruza gusa lika nabyo ni ikintu imbogamizi, ariko turi gukora ubushakashatsi
tunamenye aho barangura izo nzoga bazirangura hehe ko tubona ari nyinshi cyane kuko muri zakabaye bigaragara muri gasutamo ubwo rero ngira ngo ni ikibazo turi gukoraho tubanafatiye n'ingamba wenda hano muri yara kubitureba kugira ngo turebe abakwepa umusoro ntabwo bije gucuruza lika mu Rwanda n'uburenganzira bwabo ariko nanone mu wicuruza mu nzira zitaboneye ubwo nawe tuzamumenya ni mu gihe insanganyamatsiko y'uku kwezi kwahariwe abasora muri uyu mwaka w'2023 igira iti saba fakture ya EBM wubaka u Rwanda Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.